Yes, mpita ntangira kandi ntabwo ndi butinzemo. Sasa uyu 중요한 날이다. Ndahita nkorera aho byihuse turebe. 오늘은 Ndetse hari uri aha avuga ati: "Uyu munsi ni umunsi ukomeye, ni umunsi w'ingenzi mu buzima bwanjye." 말라고 했지? Ariko Sonia, sinakubujije kwirukanka muri korodori kweri? Sonia turatangiye, ariko uvuga ati uyu munsi ni umunsi ukomeye mu buzima bwe, umunsi w'ingenzi. Ese habayeho iki? Ndetse arirukanka aragenda asekura abantu. 10년을 함께한 Ndetse avuga ati: "Uyu munsi ndashaka kubwira inshuti rwose, ndashaka kuyibwira ko nyemera mu myaka yose tumaze tuziranye." Ni Sonia. Ati: "Rwose uwo muntu ndashaka kumubwira ko namukunze igihe kinini gishize." Bigaragara ko ari umusore Sonia yari yarakunze. Ndetse dutangiye avuga ati: "Uyu munsi ni umunsi ukomeye, ngiye kumubwira ko rwose mwemera." 이따 사진실에서 만나. Ndetse uwo abwira nawe aramubwira ati: "Nanjye ngo mfitiye udufoto ndi buguhereze." Sonia dutangiranye filime bayise Blue Birthday. Turore Sonia ngeze hano ku ruhande bakise Blue Birthday. 내 16 Bleu anniversaire. 야 지서준! Yewe Samuson! 생일 선물은 Arebye impano zose, ese hari surprise ra? Sonia rebye hano ku ruhande, akuyeho rido zarebe rwose. Uyu munsi ngo arabwira umusore ikamwemera. Kumbe gukuraho rido, uwaje kubwira Samuson yamaze gupfa. Ho! Bakise Blue Birthday. Ndetse na nyiri directrice Agasoni nk'ibisanzwe kuri mikoro, Ndabaga w'i Kigali, uringanire wanyu. Sonia yasanze Samusoni rwose byarangiye. Ndetse aravuga ati: "Sura urupfu rwiwe." Ati: "Uwo munsi nasanze ariho yapfiriye." Dutangiye atubwira ati: "Ni umunsi w'ingenzi mu buzima bwanjye ukomeye, ngiye kubwira inshuti tumaze igihe tuziranye ko nyemera, ko namukunze." Ati: "Ariko ikibazo, nasanze uwo munsi ngiye kubimubwira niho yari yapfiriye, uwo munsi yari yapfuye." Ndetse dutangiye episode number 1. Reka batwereke haheze imyaka 10 uriya musore apfuye. Iyo myaka 10 Samusoni yaramaze gupfa, bivuze ngo wari ufite 20 ubwo yatarantuje, uko bimeze. 기억자? 4번구 3시 방향에서 Leta ku ruhande hari abaveterinere biruka, barirukanka. Abaveterineri hano bakora, bafasha udusimba twakoze impanuka, bakatuvura n'iki n'iki. 가능했다고 봅니다 저는. Ndetse disi Soni urabona hano nawe yarakuze. 멋있긴 했다. Soni cyakoze watwemeje, ariko Sonia nakomeza kwitwara gutya azabura ubuzima bwe. Dore uko Sonia yitwaye kare, bano batabara utunyamaswa bagiye kugonga, udusimba turi aho n'iki n'iki. Dore Sonia uburyo abikoramo, yarakuze, yarangije kwiga. 나 아까 진짜 놀랬던 거 알아요, 하린 씨? Akuze ubwoba twagize. 예고하다가 Ubutaha nujya kwitwara kuri jya ubanza utubwire. Nta gasimba gashobora kumucika ngo bakagonge, reka reka, ntabwo yabyemera. Ndetse hari uwamwandikiye ati: "Rwose happy birthday" ni iki? 1년에 한 번뿐이잖아, 생일은. Ujye umenya ko isabukuru iba rimwe mu mwaka mwana, ntabiba birenze. 언니 케이크는 Gusa nyine keke yawe numvise gikunze. Ni umushuti we. 어머님 아버님은 건강하시죠? Ese ababyeyi bawe bameze neza? 더 건강하시. Maze bameze neza kurusha uko njyewe meze, barandusha ubuzima. None se mushuti wawe se June bimeze biti? 안 그래도 이따 저녁에 서준이한테 Nawe ndimo ndapanga kujya kumureba nijoro. 다니기잖아. Ndetse urabizi umunsi niho nawe yapfuye. 안부 전해주세요 언니. 그래. Nta kibazo, nanjye mubifate nkaho ndi bube mpari, nta kibazo, ndabikora Soni. 언니 다시 걸게요. Yemi, ndaza kongera ngo uhamagare, nta kibazo. Ni agashuti ke, bagenzi be bahise baza kumuhamagara byihuse. Bakise Blue Birthday. Ndetse episode dutangiye iracyari iya mbere, nta hantu turagera. Kurikira rero twitonze. 감회가 새로워요? Ese hari ikintu urimo uribuka? 여기 나왔다면서요. 서영고. Nawe si wa graduatingiye muri iki kigo, afite ikigo hano cy'amashuri ari kwitegereza. 아, 여기 Niho yigaga kera. 은 죽상인데 Reba ukuntu harebye, ukuntu uhise ureba. 술술 그리고 Bigaragara ko hano hantu rwose uhazi byinshi. 아, 역시 내가 이런 건 또 눈치가 빨라서. Njye mbasha kubona umuntu nkamenya ibintu arimo aratekereza. 하린 씨 약국 출신 같다고. 맞죠? Soniya ni aha yagraduatingiye, nawe ni aha yasoreje amashuri. 이런 데 오면 생각나고 그러지 않나? 첫사랑. 올드하다. Cyakoze hano umuntu ahageze yanatekereza nk'urukundo rwe rwa mbere. Urabizi, mu mashuri 아련한 abantu bakundana bwa mbere, wenda wasanga aricyo ari gutekereza. Aha njyewe ntabwo ari byo. 졸업식 하는 날만 손꼽아 기다렸거든요. Graduation ijya kuba rwose njyewe nari ndi kubara iminsi. 하지만 무전하세요. 네. 아, Baceho bano bashuti be nabo basigaye bakorana ahantu nyine batabara utunyamaswa twagiye dufatirwa mu mitego, utugiye kugongwa, uturwaye n'iki n'iki. Animal Rescue Center. Ndetse ageze aha ku ruhande afite utuntu yibuka. Ageze aha ku ruhande afite ibyo yibuka. Hari uwo barwaniraga kamera. 하나만 찍어보고 준다니까? 안 된다고 했을 Nagiye gufata ifoto nkahita nyigusubiza. Navuze ngo oye, noneho mfotora rero. 그래, 그럼 되겠네. 그건 Hari ikibazo gihari, ngaho mfotora. 도대체 몇 년을 아끼는 거야? 그렇게 아끼다 똥 된다니까? 차라리 Ese ubundi ko ishaje, wajya utiza n'abandi natwe twifotorera. 싸우려면 저쪽 가서 싸워. 우리 밥 좀 먹게. Mwana arimo mushaka gutongana, mugende hirya iriya mwidusakuriza. Baratubwiye ngo twegere imbere, turi gusakuza. 그깟 필름이 그렇게 아깝냐? 그러지 말고 좀 찍어주지 그래. Ariko se mwana, wamufashe ifoto imwe. 이명을 찍겠다. Mana, ibyaturuta nkafotora abandi bantu ba hano muri iki kigo kugira umufotore. Giye karitega kari kaguye ni kasoniye isi bararebana ako mu jisho. Episode ni iya mbere, ndetse mbibutsa uyu mukobwa ni ibintu arimo aribuka. 집실에서 Gusa mwana, muri mu biki? 배고파 죽겠구만. Imbere ya kantine muri mu romantique mwebwe. 같은 소리 하네. Ese ibyo bya romantique mubikuye? Mwarasaze. 네가 열받냐? Gusa kuba wigira nkaho utanshaka, nise ugenda gushaka. 내가 더 사양이거든. Nanjye ni simba ngukeneye rega, noneho birasekeje. 돈 트럭으로 갖다 줘. Nanjye ntabwo nakwemera umusore uteye nkawe, nta n'isoni. Ba bantu bivugisha gutya niba usanga mu mutima byarakomeye. Katurore disi arimo aribuka, dore nguyu hano hahoze ari kuri kantine, hahoze ari kuri kantine niho bajyaga kurira, nkuko wajya kuri segondere wahoze wiga. Yagera hano akibona ari kumwe na mushuti we. 또 한참 꼬였어. Ukuntu buri munsi yabaga amubwira. 왜 이렇게 ndumva ntameze neza. 뭐지? Si ubundi kuki uriya musore ntamuvugisha neza, ni ukubera iki? 하면 좀 어? 말도 좀 Cyane uko mwemera. 해서 예쁜 척도 좀 해야 되는데. Nakabaye nigira umwana mwiza, mana y'isi n'ijuru. Iyo mugeze imbere nshiduka namushihuye. 아, 친구였던 애가 갑자기 고백하면 어떨 것 같냐 너? Ese wakumva umerewe ute nk'umusore aramutse akubwiye ko akunda? Njye nahita ndemba, andusha imyaka 10 yose, umva nari mbizi. 그래도 나만 고백해봐. Ese we wazagiye ukamubwira? 이런데 너네라고 뭐 Subizi nanjye ko mfite chéri, nawe washatse umuchéri mwana. 관둘래 그냥. Wapi, byaruta nkava kwizima. Nese ubwo nyanze urumva ntaba nsebye? Anyanze naba nsebye. Disi yari afite umusore yakundaga. Wowe gerageza utazicuza mu nyuma, ahazaza hawe ushobora kubyicuza. Ndetse arabyibuka aho ageze hose, ahafite memory, ahafite ibyagiye biba. Turi gutangira episode ya mbere, agenda atekereza, akongera akagaruka yibona hano ubwo yari ahari mu myaka 10 ihise. Turebe kabwa yaje kureba kakomeje imbere, yumva hari umuntu uri kumuhamagara. Soni kaho mbibutse ahangaha yarahize. Iyo tugitangira episode ya mbere muba mwibaza ati si ubu bizaryoha, Unique ari kutwereka ibiki noneho? Turore filime narayisabwe, isabwa n'aba DJ, reka nyibakorere irangize kandi turore. Ndetse aha ku ruhande arimo arabyibuka, ukagira ngo nyine ni nk'aho ahari. 오늘 알려주는 거야. Ese nzakwigisha ryari kugira ngo wumve? Nimba utabishaka uzareke kunyigisha. Mereza hano. 봐봐. 지금부터 네가 필름을 어떻게 잘 끼우냐에 따라 찍을 수 Yabaga ari kumwigisha ukuntu bafotora, biterwa n'amafoto ugiye gufata. 끝이잖아. Kasi uko twafata amafoto 24 yonyine. 잘 끼우면 이렇게. Arimo aramwerekera ukandi ugashyizeho neza, ubu twafotora n'amafoto 25 yose. 야, 이제 집에 가. 나 작업. Ngaho nakwigishije, ngiye gukomeza nkore, wetaha. 나머지는 다 뭐하고? 처음 Si kuki uhora uprintinga amafoto 지. kuri wenyine? Mba numva nshaka kubikora ngiye nyine, mba numva nshaka kubikora uwumwe. Ushaka kumfasha? Dore iyo amwegereye ukuntu igitima gitera, umutima uradunda. Oya, njye nari ndi gushaka kugufasha, nta kindi. 아무튼 Ariko se 이모형 그 양심 없는 것들은 그렇다 쳐도 차은성은 나보다 먼저 도와줄 줄 알았는데. Njye mba numva basi sunguca yakaje akagufasha. Bitandukaniye hese kameze nkabo? 우리 중에서 제일 정상이잖아. Njye mba mbona ari umuntu usanzwe muri twebwe. Yakosa ubwo uravuga ibiki? 너보다 훨씬 낫고 Iyo ubona nibura we yarakurenze, nta n'ahantu muhuriye. We ni mwiza kukurusha. Ashidukana none yavuze ibindi bintu bidahura. Urandeba iki se koko? Se ni ukuri? 뭐가? Iki nyine. 걔가 나보다 훨씬 Ubu we nta nyine andenzeho cyane birenze. 당연히 낫지. Arakurenze nyine. 얼굴 잘생겨. Nyine ni mwiza, ni umuntu mwiza, ntaribirye. 여와린. Umva Soni. Oh? Iki se? 넌 Dore disi ni wa musore ari kwibuka. Ese njyewe untekerezaho iki? 어떻게 생각해? Ushatse kuvuga iki se? 그냥 친구지. We nyine uri inshuti yanjye kandi uri inshuti nziza. 친구. Inshuti, okay. 집에 가. 나 작업해야 돼. Ngaho subira mu rugo rero, ngiye mu kazi. Reka ngufashe. Aa, byihorere, ngenda byitaho. 야 지서 Wecaho ntako se Samuso. Turore. Ndetse ibyo byose uko abyibuka, arongera akibuka umunsi yari agiye kumubwira akamwemera, ari umunsi yasanze yapfuye. Samuso uwo munsi yari yapfuye. Ibyo byose yarahageze arabibona, byose birimo biragenda bimugaruka mu maso. Ese uriya musore Samuso yishwe n'iki? Byagenze bite? Ibyo byose nibyo tugomba kureba kandi tukamenya. Ni Blue Birthday, ndetse episode ni 1. Tumaze kumenyamo Sonia na Samuso, abandi turagenda tubamenya. Ndetse dore itimu bakorana muri Animal Rescue, batabara utunyamaswa, udusimba. 8시까지 올리브 포차로 절대 늦지 말 것. Ndetse aramwandikiye ati tuze guhura kandi ntuze gukererwa. Arisetsa do. 퇴근할게요. Njyewe ibyanjye ndabisoje. 내일 Sha wagize umunsi muremure, tuzahure ejo. Yarangije kwiga itajya kwibera veterineri. 여기가 아직도 있네. Iyi shopu na n'ubu ngubu iracyafunguye. Arebye abona hari utuntu tw'udukamera nta hantu nyizira twapareye. 어디 보자. Ageze hano ku ruhande yahise aza kureba umusaza uhakora. Yarebye apareye abona ari ahantu ayizi. Yaza kwitegereza Samusoni. 네, 내가 알던 주인이라. Ariko ndakeka iyi apareye ntabwo ari iyawe. 네? Guki? 친구. Njyewe ndi inshuti ya nyirayo. Ewe inshuti ye. 물 드셨네. Cyane uri akana keza sha. 아, 여기 있어. Okay, sawa noneho 수령 sinya ahangaha nta kibazo. Yaje gufata apareye y'uriya musore. Ndetse yandikaho izina ryiwe we ko yitwa Soniya. 지서준, 지서준 사진이 어딨냐? Harya noneho amafoto yiwe ari ahagana he? 필름이 오래돼서 9장 정도만 살렸어요. Amafoto 9 yonyine niyo yapurintinze, ibindi birashaje. 그렇던데. 그래도 뭐 9장이면 Urumva ni amahirwe kuba yarabashije kuba yapurintinga ifoto 9. 얼마죠? Ahangaha se miliyoni 90. 9,000원이요. Ndakubeshya rata, ntabwo ari miliyoni, ni 9000. Sasa umukobwa Sonia yaje kugura twa appareil, ndetse iyi ni appareil y'uriya musore yahoze akunda bita Samusoni, ndetse ngo udufoto yasize ni udufoto 9 duhura n'9000, bivuze ngo ifoto imwe ni 1000. Ndetse ahangaha 이런 다 이유. Muzehe arimo aramugurisha, amubwira ati ni 9000, turore. 여기야. Akira, akira amafaranga asigaye. Urakoze, urakoze, ni muzehe. Shyira muri banki kandi witonde, ubitware neza. Muzehe yicuruza twa appareil dushaje. 저기 저 편지. Ye, buretse ariko hano hari iretere, kumbe hari iretere. 하긴 Yesu we! 굳이 봐서 뭐. Apu, wasanga n'iretere adashaka no kuyisoma, asanga yanabyicuza, ntawamenya. Muzehe yamuhaye appareil ariko iretere ntabwo yayijyanye. Gaturure, ese iyo retere yanditseho ibiki? Turebe. Disi kagize isabukuru y'amavuko. 야, 소원은 빌고 불어야지. Umva, mbere y'uko uzimya banza utange icyifuzo. Karahumirije, kabanza agatanga icyifuzo, kazimya buji. Ni ka Soni. Happy birthday mushuti wacu. Hano barimo bo biganye bose, bariganye nako twagiye tubabona amasura yabo. Ko watashye karise? 진짜 간만에. Ibi nari maze igihe kintabikora. 아니, 뭐 어떻게 매일 생기냐? 이런 거 들을 때마다 인류에 떨어져. 그니까 자신 없으면 키우지 말던가. 오늘 Ndetse baba bari kumubaza bati ese ako kazi ka byagenze gute? Utunyamaswa wafashe ni tungahe? N'iki n'iki? 엄청 빠르더라고. Ni gatoya ariko shaho karirukanka. 까함에서는. Ni agakara ahantu hose. Umva story ziwe, umva story ziwe ukuntu yiganirira. 내가 괜히 네가 왜 미안해? Kubera icyo uri kutubwira ngo sorry, bigenze bite? 생일마다 속 시원히 웃지도 못하고. 네가 제일 Imyaka 10 yose ihise ntabwo wajya gupfa guseka. 아직도 안 믿겨. Ntabwo nabyizera. 왜? 대체 왜? Si ubundi ni ukubera iki yabikoze? Byagenze bite? 힘든 티 안 내던 애잖아. Ko atari umuntu wajya kubura contrôle muri émotion ziwe. 소리한다. Batangiye guhita baganira kuri mushuti wabo wapfuye. 그렇게 생각한 거 아니잖아. Ese ni njye njyenyine byacanze gusa, mwe ntibyabacanze? Ni ukubera iki yiyahuye? Kubera iki yiyahuye? Ni ukubera iki? Byari amakosa yanjye. Soni Yesu abwira ati ni amakosa yanjye ko yariyahuye. 다 나 때문이야. Byose ni ukubera njyewe. Wa muhungu yakundaga yaragiye kubwira ngo akunda. 먼저 갈게. Bano batangiye kubiganira ati kuse nta kintu wamwumvamo, ngiye mba numva sinzi ukuntu byumva kugira ngo yiyahure. Ari umuntu uba uzi ari inshuti yawe, ukavuga ati uriya muntu ntabwo yapfa kwiyahura gutyo gusa. Ariko we Soni yaravuga ati impamvu yiyahuye ni ukubera njyewe. Ese ni ukubera iki ari we ubyishinja? Gatururi. 하린아, Soni. 나 괜찮아. Erega ameze neza, nta kibazo. 우산 가져가. Bari bagize ubwoba, fata uno mutaka utaza gutoha. 고마워. Sa urakoze. Imvura ni na nyinshi, imvura irimo iragwa. Mugenzi we yamuhaye umutaka, karangije karikomereza. 생각해보면 난 Ndetse avuga ati gutekereza ahahise 한 번도 너의 고민이나 슬픔에 대해 bigaragara ko ntigeze menya 궁금했던 적이 없다. uburyo wari uteye cyangwa agahinda wari ufite, sinigeze mbyitaho. 없다. Narirengagije, bigize agashwi ndakabya. Uriya musore ngo kubera ko yiyahuye kandi bari inshuti, Gusa nigeze mbasha kumenya uwo uriwe. 너를 조금만 더 Ati basi iyo nza kukumenya nibura, 관심을 가졌었더라면 cyangwa basi nkakwitaho nibura birenzeho, ese 살아있을까? basi wari kuba ukiri muzima? Reka kwibaza, ese iyo nkwitaho nkamenya buri kimwe, kila kitu cyote, kuri buri ntambwe yose uteye, ese basi wari kuba ukiriho? Sasa yaje ku ruhande kureba amafoto. Harimo agafoto yari yaramufotoye. Nari nzi ko nibagiwe ahahise, ariko bigaragara ko ntigeze mpibagirwa, na n'ubu ngubu aracyabyibuka. Ati igihe cyose ngutekereje, 눈물부터 나는 걸 보면 말이야. Ntabwo njya mbasha kwifata, ndarira pe. Ararira akihanagura igihe cyose amutekereje. 안녕 오아린. 나야 지서준. Ndetse disi ya lettre yayizanye irahari. Ilettre yayizanye. 오아린. Ndetse avuga ati bite Sonia? 지서 Ni njyewe mushuti wawe Samusoni. Yabonye ilettre yasize amwandikiye uturori. 우리 사이에 Ati twabaye inshuti imyaka 10 yose. 할 거 뻔히 보이는데 Ati ndabizi nuyisoma uri bujye uvuga ati iki se cyanditse ibiki, ariko mfite impamvu zo kuyandika kuko ntabwo nkomeye cyane ngo mbe nabikubwira. 좁은 편이야. Buriya rero nuko ubibona uko nubwo utanzi ndafuha. 여유로운 성격 Nta nubwo ndi calme nk'uko ukeka ko ndi calme. Ni amagambo yamwandikiye mu ilettre. 먹고 가. Ndetse yibuka n'ukuntu yamusanze agendera mu mvura, amubwira ati 있어. Ndetse dore yakomeje kwandika ati rwose ndahangayitse pe. 좋아해 줄까 하는 걱정 Ati nyangira ubwoba ko utakunda umusore umeze nkanjye. 오아린. Sonia we, ni ukuri ndakwemera. 정말 많이 좋아해. Sonia, ndakwemera pe kandi binarenze. Dore disi we yari yaranze kubimubwira, ahora yigira akagoryi, amubwira ati ntabwo ndi type yawe. Disi yahise avuga ati ndagukumbuye pe. 보고 싶어 진서준. Samusoni, ndagukumbuye birenze. Yararize. Ndumva nshaka kubona basi niyo byaba inshuro imwe, basi nkakubona. Icyo nicyo cyifuzo. Kumbi ifoto irimo irashya, dore ngo amatariki arasibangama. Ifashe ifoto arayitwika, amatariki arasibangana. Dore ahantu yakangukiye. 5월 16일 아침 Ndetse yakangutse yisanga mu kwa gatanu tariki 16 2011. 방송 시작하겠습니다. 먼저 오늘의 날씨입니다. Iriya foto ikimara gushya, 적으로 화창할 ndetse ari kwibaza se ndimo ndarota, 예정이 쏟아 bigenze bite? Arangije mu kureba ku ruhande, dore ngo arabona first love, urukundo rwe rwa mbere. Dore ngo arabona Samuso atambuka. Yibajije ibimubayeho, yibaza uko bigenze. Ndaje dukomeze na episode ikurikira. Directrice Agasoni, ndabakunda cyane, bye bye.